ariko umuhungu aje akaza kunsabira umukobwa wanje tuvuge kavuga ariko ntangafite nta bushobozi rwose yego ariko turuzura kandi nawe arashaka ko tuba ntatangurwa cyamuke cyubahiro oh impamvu ibyo nabikora rwose gusa mbashaka inka ngo abantu bose bagire inka ishwe icyo nicyo bahiruga nicyo ngombwa nese ntabwo ujye wumva abapfa ngo yanazanye make bati ngo miliyoni 2 ntabwo rwose izo nzemera abo nabacuruzi ntabwo ntabwo ari ababyeyi Mubyeyi ucuruza umwana agacirikanya akatsindwa n'Imana rwose nimpamvu ndabivuze agacirikanya urukundo umuhungu n'umukobwa bababwiye ko bakubuzura bashaka kubana nubwo yaza akabivugisha amagambo gusa nabashyingira